Amafaranga, amafaranga, oh. Ariko n'umwana wanjye nta n'umusuru yampaye. Bamuhaye amafaranga, amafaranga, nta n'umusuru. None amafaranga, amafaranga ari kudata zanjye, ntabwo nzabaho. Reka muzabona ashagariwe ntabwo mwandenda umukubwire we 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 we. Kizajya cyavayo se? Uzajya uyazana wowe, uzajya ugurisha agatoki hano hepfo mu rutoki, ujya kuyinywera ngo. None kujya se kizajya kiravahira? Kizajya cyavayo se? Uzajya uyazana wowe, uzajya ugurisha agatoki hano hepfo mu rutoki, ujya kuyinywera ngo kizajya kirava. Uwo utazanye ngo tuyahahe, ubwo ujya kuyinywera inzara yenda kumpotora, ubona nabaye nk'umuserebanya. Nakunze nukunze ko mbaga ndikeneye ubagura kugira ngo nzakugire. Ntabwo wihagiye ukunda yabagiraho azi ukuntesha umutwe kandi yamwishe ugira se ngo mbigenze bite? Waje uraca se izagisura? Nzagisuba, nzaza ndagica wakigurishije kugira bazanca umutwe. Mwana we, nakigurishije urutoki rwose, haburamo n'ibitoki wanajya wenda. Ahubwo wenda kunyicisha inzara nabibonye, nzaja no kukuriba. Igitoki ngurishaga insina, ubwo rero insina igitoki zana akaba ubonye nk'insina ntagurisha. Reba wenda nk'iriya ntoya, ubu ugiye ukayizirika mu mugozi, ntago igihe kizagera kikana ukagica. Nkagica se inzara yawe itarampotoye? Njyaga kugica nkasanga wakigurisha, wagitanze. Waje urateka isombe. Isombe se ndi ingurube? Nase ubagura kugira ngo nge ngire nge. Isombe ntabwo uba washatse icyo ndakubona kugirisha. Nuhahe. Ntabwo nuko uhaha umutsima. Njyewe urwunge nduhebe. Ingurube ntabwo zigisomba, ahubwo ushaka kuzanya. Ajya uje urateka isombe. Isombe se ndi ingurube? Mva ikindi, ahubwo nkubaze wowe, nzaja kukurega kugurisha ibitoki ndiha n'inzara iranyishe. Uko ugurishije aho utazi tuzanye ngo duhehe ngonge ukatujana muri kabari. Uzandega kurinde nyoko ko yagwengeye. Mama ntaya kirazira, mama yajye ni wowe wanamusazije. Wamusajije kubera inzara mama yavuye muri rwa rugo kubera inzara. Tuzi kujye kuko Ushaka ntabwo nanjye nzatoroka niba ushaka kuzangira nka mama, nanjye nzatoroka nigende. Ntabwo narara urwunge. Urwo rwunge nirwo ruzaguhitana. Aya nta narara, ntabwo nagenda ngo ndare. Uzangunge umwana wa arare inzoka ziri kumujya, ibiryo byabuze. Njye rero ntabwo narara imbata, icyo ni icya mbere. Imbata se? Nyumvira ibintu utekereza uri umusaza. Icya kabiri, ntabwo narara umugati n'amata. Ngaho Icya niyo gatatu, nta niyo mpamvu uri kuzana itoto sha. Nta narara irindazi. Itama rigahombana. Urukumva? Ubwo icya kane rero, Uri kunywa amata. ariko icya mbere n'icya nyuma, ntabwo urwungi nta rwahabura, urwa bitoki ntabwo ntirwahabura. Ubu uri kubyumva? Amacupa amaze ukwezi atatwishyuye. Amacupa mureka indaho ndamufatira na biriya bikoti byenda bimishwanyiriza. Wabara n'iki ko uri kugera nijoro nka saa 9, nka saa Ureba umuntu ari kubura hejuru ya Maze iminsi 3 ndi kumwishyura. Uyu munsi Ubu ni urwa kane. Yihore uyu munsi. Utabizi sha. Njye nawe. Uzi umujinya mfite kurusha nk'ubwo imbeba itaye ikijumba bayitesheje. Avuze ati wowe nabona ugeze hari ariko Ndi kukubwira. Tugenda kugira imbere. Umujinya mfite ni nk'uw'impyisi icitse akabwa kayicitse. Ese wazaze nkakwigisha kuvuga ukareka kuvuga uburi? Wahora n'iki mwana ko n'inzara yanyishe kuvuga ko byananiye? Ikizima rero sasa aho kugiye dusiganira. Ikizima se? Hari ikizima kidahari. Reka tureke gusiganira mu ndabagera, turi n'abasazi, tugende tumubona tumwishyuze. Icyumweru natajya kubera inzara. Kubera inzara se? Uriya mugabo turimo amafaranga. Tujya kwishyuza ugataha amara make, ubundi turi kujamo byara yaradu. Ceceka kitakumva kikatwihisha, tugende wa tugende. Mwiriwe, urakagwa mu buriri. Ni wa muhungu mwakoranye ejo bundi, sokura tubona. Turi kugushaka yewe. Hari utuntu tukuzaniye. Hari utuntu tukuzaniye twaguteganyirije. So kutwishyura kagwe mu gikoma kavuna umuheto wa mbwa we. Muri turi kukwinginga ngo nta Uva ibya mubwire, ntabyo kukwinginga uyu munsi wowe. Uyu munsi wowe nutatwishyura. We ntabwo waturenza amavi. Upfa kwibwire neza, sohoka neza. Oya, ngo kumufata guca aho cyo bisuza. Ndakwiyamye. Nacyo bisuzaga. Ntabwo ari guca. Ariko sha buriya mwebwe Nshaka amafaranga yanjye. ntakurangana namwe. Wari wavuga nk'ikivumvuri. Umva ratarata. Umva nkwibwirire neza, nutama amafaranga yanjye uyu munsi birahana inkongi. Ntabwo wanteze amavi. Witonde we, shaka do witonde. Ariko si mwabantu Noneho mwana ariko ariko sha ndabyutse saa 8 muranaka. Muraje muji wanje. Tuje kukwishyuza ibyo uri gusana, ntabwo tubirimo, uri kumva? Wamumfatira. Kwishure, kwishure. Mushobora kuzakora. Mumfatire. Umva nkubwire mwana, umva nkubwire. Mumfatire. We, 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 we. Mumfatire. Mumfatire, mumfatire, mumfatire. Kumvikana uco bisuzaga kugwana n'ubundi yakwimura mushaka. Muri kuntari wanje, mukantari wanje, mukaze ngo twishyura amafaranga ase marima ngahe? Umva, wihaye ibintu byo kwirata. Njyewe ndi Ariko sha. Njyewe uva undi mico ingurube babacita icani. Cyane. Icatanda, icamunani. Ariko sha, iyo niba bafata ibintu by'amafaranga mukagira amazi atatu, amafaranga simuzi ukuntu baboneka mubyesha. Ashi umva, ashi ntabwo wanteze amavi, uri kunyumva? Naje na rutugu rwakuze ngo rusumbe izo. Umubyeyi, ariko sha abana mu rugo kubisiga basuzugura mwagiye mureba usaza nkaje. Kujyanye kutari wanyishura sha, nyishura cyangwa bibe nabi. Ariko sha, umva sha, umva nkubwire, ntabwo wanteze amavi. Cyangwa tugaye ko twakunyuza mu rushungu. I'm sorry, I'm sorry. Oh. Itonde, I'm sorry. Ntabwo bishyuza. Uri kirimo arimo wowe aho. Oh no, ntasha. Iyo umuntu ajya kwishyuza ashiraga miwe wanga. Ariko sha, Eh, I'm sorry. Kazima bazi kazima umuretse muri kubona kunkoraho nta mwana namwe. Reka tukubaze. Ntabwo uri kunkoraho guca guca. Tukubaze ahubwo, duhe amafaranga yacu. Barimo ngahe aya mafaranga muri kumbaza? Njyewe nzi, uzi ko waje kunguza 2000 ujya kunywa icupa. Yego mwa. Uri kumva? Tumanza unyishure mbere yo gusara. Yego mwa, amafaranga ukagera. Urabona ikuntu kirimaganya abantu. Amafaranga. Ni guca ubundi bambura bakakujyana mu bintu byinshi. Umva. Bo, twagiye. Umva ukuntu bishyura barema. Twagiye, ariko itonde, itonde nawe, itonde. Itonde si. Buriya nta buzima. Umva we, nakubwiye ngo Umva kado, amafaranga umva kado. Ni guca akakura imanganya ati bukigiye kuri basajya guca igitoki kumara kugira ngo Reba, itonde. Nabigujije Itonde. papa, kumva? Itonde. Nabigujije papa amaze kugurisha urutoki. Ariko sha. Ngo kije kunguza kubera ko ngo turi inshuti bikini. Oya, tubyihore. Nuko maze mba ndabigihaye, none nje kukisha cyari kimitanye. Itonde nyine mubwiye, buriya mwe muraje mureba ku macupa amafaranga mwagera amazi, ariko sha kaze nkubaze mwa. Umwana guho inzara yenda kuduhotora hejuru yawe ga. Sori mwene ibigiwende, oya da wone mwene mwene ibihemu. Oh, ariko mwana se mugira umuntu umusaza nkaze mugira mufate mu amafaranga mwana yamaye yamaye ya. Byongera nyagu ikizima wanyishe. Ariko kumwiginga ikizo giye yamuha ayaka urimo arayamwishyura. Twagiye. Oh, ni amafaranga angahe weho? Undi mico ingurube. Ingurube. Icyo kirimo arimo icyane nicyo kurya. Ntacyo umuguje turi kumwe Mwene wanyishe. micane. Ingurube. Ariko mureke mabwire, buriya mufate umusaba amafaranga. Yishiriza amagambo. Oh. Mwende gupfira ahantu. Muradukiza madukiza. Ariko iki ni igisambo, iki ni igisambo. Bigenza bite? Uyu mugabo arimo kujira 2000 na n'ubu ntari yayama. Iki ni igisambo, uyu musesi Ariko mbana atari yayama. wane kuri umuntu wa mwana we. Kisi cya gihungu cangera. Ngaho cyo ndebera. Akwibaga amafaranga akayaguza uyu. Ngo nane nzara myinshi. Ubaga uri kubonekera imitwe n'inzara irakwishe. Mumbarize uyu muhungu wabuze amafaranga yamaye ya. Naho urahapasaga. Umva nkubwire, nakugujije 2000 ngo nje kuguza kino nguyu ngo ni mushiki Ariko wanjye. mwana wande kuri wa mwana we, wande kuri. Ngafite ikibazo, ngagiye kuvuza ngo umudamu we ngaragwaye, mba ndaje ndakubuza. Umudamu wanjye. Nkugiriye impuhwe. Njye mfite umugore, ngiye kundi siri batere. Hajya ngo Eh, none bakwimaka. bane bangahe? Mwana umugore wanjye yaragwengeye kera, yaragwengeye, none ngo mfite umugore uba. Uyu muyobozi nawe. Umva mwana Juni wanjye. mvana utayanyishuye nazajya kugaruka hano. Oya, ntabwo kuza. Uburiya uzi umudugudu wose, umudugudu wose ngo ni kwa Macupa, ni kwa Macupa, ngo Ariko mumwishe. umva nkubwire, papa naje kumuguza amafaranga, umva nkubwire neza. Yego, twari Njyewe umva, nawe ibintu uri guca ntabwo bishoboka. Ibintu ntubwumvikane, reka babwire, mwe muracyari batoya, ari dore. Kuba batoya ntabwo bindeba. Ayo mafaranga muri kwishyura, ayo muri kwishyura, muri kwishyura. Oya, dore ubundi Amafaranga. mwagakwiye kugira ngo akabahinga. Udufaranga twanjye turakubyimbije, ndi kubona wazanye n'ibinyashi. Umva. Nakwiyamye. Wagakwiye kubaha igihe. Utangureho nakwereke nakwesura. Dore papa afite imbaraga, yahita gutikura. Umva. Umva, yagufungisha. Yego, acagwa ne ntayandeza. Wabonye we nyishura ahubwo. Oya. Byabaye. Umva nkubwire. Nyishura. Ye. We. Itonde sha, itonde, mujye murumvikana. Kwicuza ntabwo ari ukuza ngo he, ngimpa amafaranga ganjye, ngimpa amafaranga ganjye. Oya, ubundi bisaba kumvikana. Niba mwumvikanye, agomba kuguha igihe. Ubundi icyo gihe ubwo ni ukubara ngo icyo gihe nicyo azaguhera amafaranga gawe. Yego, twari turaganywamo igikoma. Umva, nawe uzanye yandi. Uzanye yandi, papa. Nyine mukumvikana, ubundi niba aguhaye Nari ko uyu mugabo nawe ari muzima, agiye kunyishura none mumeze kimwe, kunywa inzoga byara. Niba aguhaye itariki wenda. None ko yayirengeje? Niba aguhaye nyine Hora. agiye kubaha Nta jambo ufite hano. Agiye Aho utadushyira ngo bigire vuba, ngo birangire, ubwo bacyatera amagambo uri kuyatera mu ikisi. Uko yatera. Umva rero sasa. Nubwo uri papa, nawe twagutikura. Nabaha igihe, noneho icyo gihe. Uzi igihe aduhaye? Ariko njyewe nta muntu nakwambura abana cyane nka abana bari mu macari, abana nkamwe wenda kugira ngo wenda azabambure wenda gake gake, nta nabambura cyane wenda kamabwire mwabana mwe muzabona nagwengeye. Oya, uzabaha igihe, itariki. Ariko ntabwo nabambura, ni ukuri kwimana ntabwo Ukwezi, itariki. nabambura. Macupa nawe Ukwezi, arahemuka. itariki. Macupa nawe arahemuka. Ariko nacyo ni umuntu ufunyaga abana cyane, reka mabwire ejo mu gitondo cya kare kare muze kuyafata, sibyo? Kora hano, papa niwe ubigenjeje neza. Sha, Ca mujya muraho ngaho, sinzi ndi gukora miki, mugende Ariko mumvire mu rugo. Ejo mu gitondo kare kare ni uko uzinduka. Kuzinduka nk'umwaku. Ngaho. Ramuka. Yewe. Oh. Yewe, ndabakiranuye. Kiriya cyana cyanjye cyo cyari kirakwirenza. Ariko nzabamba, sinzabishura, nzayakura hehe? Ah, nutaje urangurira rero. Mushururu yego mwa. Cyo ngaho. Ramuka. Ye, nawe. Ariko abana b'ubu baba basigaye base umva baraje bashobora amafaranga, oh. Ariko n'umwana wanje nta n'umusuru yampaye, bamuhaye amafaranga, nta n'umusuru. None amafaranga ari kudasa danje, ntabwo nzabaho, reka muzakubita ashagare we ashaka, ntabwo mwandeza amavi, muri kunyumva, nta mwanshobora, ntabwo.